Bifurije ibihe byiza nanone abakomeje kudukurikirana ku ijwi ryacu TV, twizere ko buri wese akomeje kumererwa neza ndetse akomeje kugira ibihe byiza cyane. Ni nako kandi tubahaye ikaze muri zino gahunda z'amakuru, mu makuru agezweho muri kano kanya. Amakuru nk'ibisanzwe agiye kugaruka ku bikomeje kugenda bivugwa cyane cyane hano mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, mu Rwanda ndetse no hirya no hino mu isi, dore ko dukubitsa mu nguni zose tukagenda turebera hamwe rero bimwe mu bikomeje kugenda bivugwa cyangwa se bimwe mu bikomeje kugenda bitrendinga. Turi kwa gatatu rero, turi ku itariki rwose turi ku itariki 6 z'ukwezi k'umunani umwaka wa 2025. Reka turebere hamwe bimwe mu bikomeje kugenda bivugwa muri kano kanya, turebere hamwe ibyinshi mu bigezweho. Hanyuma muri aya makuru ndakubwira yuko rwose u Rwanda rwari rurimo kugaragaza impungenge ku masezerano y'amahoro rwagiranye na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Byagenze bite? Ese niye mpamvu ishobora gutuma u Rwanda ruvuga yuko rutewe impungenge by'umwihariko n'izi gahunda nk'uko bikomeje kugenda bigaragara cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa? Hanyuma Leta Zunze Ubumwe za Amerika zongeye kuburira abaturage bazo by'umwihariko ko badakwiriye kugendera cyangwa se gukora ingendo mu bihugu bigera kuri 21 by'umwihariko birimo na Repubulika Demokarasi ya Kongo, mu rwego rw'uko ibyo bihugu rero bisa naho bidatekanye. Ariko kandi witegereje neza unasanga ibi bihugu akenshi bikunze kugaragaramo icyo twakwita by'umwihariko intambara, cyangwa se bikaba bimaze igihe n'ubundi birimo kugaragaramo icyo twakwita intambara z'urudaca, nk'uko amakuru akomeje kugenda tugera bivuga, cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda bigaragara, cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa. Turagaruka ku yandi makuru rero akomeje kugenda avugwa by'umwihariko hano mu karere k'ibiyaga bigari ndetse no hirya no hino mu isi. Hakomeje kuvugwa byinshi rwose, turaza kugenda twitsaho amakuru agendanye n'urugamba ndetse n'ibindi bikomeje kugenda bivugwa. Nuko mwese mbahaye ikaze rero kuba dukurikirana ku Ishya News TV. Twizere ko buri wese ameze neza, abari mu Rwanda, abari hirya no hino mu isi, abari bwotamasimbi muri Amerika, Iburayi, Australia, hose za Canada. Ndabizi mudukurikiye muri benshi, tubahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro byacu. Reka by'umwihariko mbasabe gukanda subscribe kugira ngo mubashe kuzajya mudukurikira ndetse mutange ibitekerezo. Amakuru n'ibiganiro byacu munabisangize ku nshuti zanyu, aho by'umwihariko tugiye kurebera hamwe byinshi mu bikomeje kugenda bivugwa muri kano kanya. Ikaze rero by'umwihariko turebere hamwe ibi bikomeje kugenda bitangazwa cyangwa se ibi bikomeje kugenda bivugwa. Nyine tuhere kuri inkuru ikomeje kuvugwa cyane cyane n'uruhande rw'u Rwanda. Ngira ngo abantu benshi barabizi ko ku itariki ya 27 by'umwihariko mu kwezi gushize aribwo hagaragaye by'umwihariko icyo twakwita nk'amasezerano, nk'uko bikomeje kugaragara, amasezerano yasinywe hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. By'umwihariko yasinywe Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bigizwemo uruhare na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda Ambassadeur Vianney Nduhungirehe ndetse n'uwa Kongo Madame Therese Kayikwamba. Nk'uko bigaragara kugeza ubu ngubu rero by'umwihariko ayo masezerano bivugwa ko ari ayo guhosha umwuka mubi wakomeje gututumba hagati y'impande zombi. Ariko kugeza ubu Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga by'umwihariko n'Ubutwererane Ambassadeur Vianney Nduhungirehe aherutse kubwira abasenateri ko nubwo u Rwanda rwizeye ko amasezerano y'amahoro rero yashyizweho umukono azatanga umusaruro, rufite rero impungenge ko ashobora kudashyirwa rero mu bikorwa nk'uko rero yemeranyijweho n'impande zombi. Yabigarutseho rero kuri uyu wa kane yabigarutseho ku itariki 4 Kanama 2025 ubwo yagezaga kuri Sena y'u Rwanda itegeko ryemeza burundu rero amasezerano y'amahoro yashyiriweho rero by'umwihariko umukono by'umwihariko Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. N'amasezerano rero arimo ingingo 4 zinyuranye, zirimo rero kurandura by'umwihariko umutwe nk'uko bigaragara, kurandura umutwe wa FDLR ndetse no gukuraho ingamba z'ubwirinzi z'u Rwanda, ubufatanye mu bikorwa rero by'ubukungu, icyiciro kijyanye na politike, aho ibigo byombi rero byiyemeje by'umwihariko gushyigikira ibiganiro biri kuba hagati ya RDC ndetse na AFC. Ni ibikorwa kandi bijyanye no korohereza itahuka n'ibikorwa bigendanye no korohereza itahuka ry'impunzi. Minisitiri Ambassadeur Vianney Nduhungirehe yanagaragaje ko nubwo u Rwanda rufite icyizere ko rero ayo masezerano by'umwihariko azashyirwa mu bikorwa by'umwihariko bishingiye ku kuba impande zombi zarayashyizeho rero umukono, ariko ko hari impungenge u Rwanda rufite rwanagaragarije umuhuza.
uyu minisitiri Nduhungirehe yavuze ko hari impamvu rero zigera muri 3 z'ingenzi u Rwanda rushingiye rero rugira impungenge kwishyirwa mu bikorwa ry'ayo masezerano. Impamvu ya mbere Ambasaderi Nduhungirehe yagaragarije abasenateri nuko atari ubwa mbere u Rwanda RDC bigiranye amasezerano kandi by'umwihariko ntiyubahirizwe uko impande zombi ziba zarabyiyemeje. Ati hari amasezerano menshi rwose yashyizweho umukono na leta ya RDC, dufashe nk'imyaka 25 gusa hari amasezerano arenga 10 yashyizweho umukono na leta ya RDC ariko kandi akaba adashyirwa mu bikorwa, kandi amenshi muri ayo avuga ku kurandura uyu mutwe wa FDLR ndetse no gukemura ikibazo cy'abanyekongo bavuga ikinyarwanda bamaze rero igihe bahohoterwa muri RDC. Impamvu ya kabiri yagaragaje nuko rero umwuka mwiza n'umundi ugaragara mu birero by'ibiganiro ugasanga binyuranye rero n'ibikorwa muri RDC nyuma. Ati twabibwiye umuhuza ko guverinoma ya RDC iri kugura by'umwihariko izindi ntwaro zirimo na drone, abandi bacanshuro by'umwihariko baturutse muri Colombia baje gusimbura babandi by'umwihariko bari muri Romania, ndetse na FARDC ikaba yarongeye gushyira rero abasirikare benshi hafi y'ibice bigenzurwa n'inyeshyamba za AFC cyangwa se za M23. Indi mpamvu ya gatatu yagaragaje ni ukuba rero abayobozi mu nzego zitandukanye muri Repubulika Demokarasi ya Kongo by'umwihariko bamara gushyira umukono rero ku masezerano bagatangira by'umwihariko kugoreka imvugo bagatangaza ibihabanye n'ibikubiye rero muri aya masezerano. Yavuze ko ibyo atari ubwa mbere rero bibaye kuko rero no muri 2024 ubwo rero Minisitiri Christophe Rutundura wari mu biganiro na Dr Vincent Biruta byari byabereye i Rwanda yari yemeje by'umwihariko ko agiye gutanga gahunda hamwe yo kurandura umutwe wa FDLR ariko by'umwihariko yagera muri RDC akavuga ko uwo mutwe batawuzi. Ati byaranakomeje ngira ngo by'umwihariko muribuka ejo bundi ku ya 16 Nyakanga perezida w'inteko ishinga amategeko ya RDC Vital Kamerhe yari yatanze ikiganiro cyiza kigamije amahoro, asaba n'inteko z'ibihugu byombi rero gushyigikira ayo masezerano y'amahoro. Ariko mwaramubonye ejo bundi by'umwihariko i Geneve yavuze ijambo rikarishye adushinza ibintu byose bishoboka, rero akaba abisubije inyuma. Abahuza by'umwihariko bashobora gushyira RDC ku gitsure. Minisitiri Ambasaderi Nduhungirehe yanavuze ko izi mpamvu zose ndetse n'izi mpungenge zose zeretswe abahuza ko bagomba rero gusaba RDC igashyira mu bikorwa rero ayo masezerano, yemeza ko rero by'umwihariko aramutse adashyizwe mu bikorwa rero n'ubundi byaba bibabaje ariko igihugu cyakomeza n'ubundi kwirinda. Ati nadashyirwa rero mu bikorwa bizaba by'umwihariko bibabaje, ariko kandi mu byerekeye umutekano u Rwanda ruzakomeza rwirinde ingamba z'ubwirinzi zizagumaho kugeza igihe n'ubundi ashyiriwe mu bikorwa. Yavuze ko ubwinshi rero bw'abahuza bushobora kuzagira uruhare rero by'umwihariko mu ishyirwa mu bikorwa ry'ayo masezerano, ndetse no kuba abahuza bagomba kumvisa EDC ko ikwiriye kubona ko rero by'umwihariko ko gukemura impamvu muzi z'icyo kibazo by'umwihariko ari izingiro rya byose. By'umwihariko ati igishya muri aya masezerano by'umwihariko nuko by'umwihariko harimo abahuza benshi, harimo kandi n'abatari bari mu masezerano yagiye asinywa, hari nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Qatar, Togo ndetse na Komisiyo ya EU. Twizeye ko rero by'umwihariko ubwo bwinshi bw'abahuza kandi bamwe by'umwihariko bafite ingufu zisumuye kurusha abandi bahari by'umwihariko mu bihe bari bahari mu bihe byashize ko wenda bizatanga umusaruro mu gushyira mu bikorwa aya masezerano y'amahoro uko bigaragara. Mbibutse yuko aya masezerano y'amahoro by'umwihariko yasa n'ayashyizweho umukono, ariko ku rundi ruhande mu minsi mike ishize nibwo nanone ibiganiro bikomeje kubera Doha muri Qatar bihuza RDC ndetse n'umutwe wa M23 nabo hari amasezerano bashyizeho umukono agendanye no guhagarika imirwano. Cyakora ibi byo ntibyakozwe kuko kugeza ubu umwuka w'intambara wo uracyakomeje gututumba, uracyakomeje no kugenda ufata indi ntera nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Hanyuma reka nkubwire ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zamaze gusaba abaturage babyo kwirinda gukorera ingendo mu bihugu bigiye bitandukanye bigera kuri 21. Ibihugu byiganjemo ibyari bisanzwe biberamwe intambara cyangwa se birimo kuberamo intambara n'ibindi bisanzwe bitumvikana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, birimo by'umwihariko ku ikubitiro nka Repubulika Demokarasi ya Kongo, birimo ibihugu birimo nka Yemen, Iran, Iraq, birimo nk'Uburusiya, birimo Belarus, birimo Repubulika ya Centrafrica ndetse n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye byinshi byiganje
byiganjemwo ibitumvikana ndetse by'umwihariko n'ibidafitanye umubano mwiza na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko ikizumbiyeho bikaba ari ibihugu bisanzwe bibarizwamo n'ubundi cyangwa se bimaze igihe kirekire bigaragaramo icyo twakwita intambara nk'uko amakuru akomeje kugenda abivuga cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Tugaruke mu kanya turebera hamwe ibindi bigezweho.